byoroshye ndabiza benshi murayizi wahaguruka ku maguru yawe turaririmba udafite ikibazo wahaguruka ku birenge byawe Yesu,
Hari Baba,
tujyanye iyo tujyanye dusinziriye cyangwa cyangwa iyo tugenda mu kwihanda iyo tujyanye iyo tujyanye dusinziriye cyangwa cyangwa iyo tugenda mu kwihanda iyo tujyanye iyo tujyanye dusinziriye cyangwa cyangwa iyo tugenda Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
umurimo w'Imana inaruzi uru rugendo Rami w'abami tuzamura ibiganza uru rugendo Rami w'abami uretse ku mugongo wanjye acutama Yeah.
katanga hallelujah hallelujah turabatumiye dufite igiterane cy'abamama kizaba ku itariki 2021 z'uku kwezi kwa gatanu n'abamama bagisubizo ndetse nagisubizo muri rusange turabatumiye muzaze tubane ico giterane kizabera hano mu itorero rya Fosquare mubishira muri gahunda kandi mutegure kuhaba turakira nene nabonye nene nene n'umuririmbyi wacu twishimiye kubana nawe imana iguhumugisha murakoze cyane imana bagire neza barakoze